kandi mbahaye ikaze kuri yambi ikintu kimwe mbabwira kuva na mbere nibyo ndimo kubabwira muri iyi minsi kuva mu minsi ishize icyo nakubwira ni kimwe irinde korona virusi ni indwara ikomeye cyane irimo kwica abantu kandi yandura uburyo bwihuse ngira ngo rero uburyo bwo kuyirinda ni bumwe uraguma mu rugo iwawe urakurikiza amabwiriza ya leta harimo gukaraba intoki kenshi gashoboka gukoresheje amazi meza ndetse n'isabune twebweho akazi karakomeza uyu munsi nabasuriye umuhanzi mani martin mani martin n'umwe mu bahanzi bakomeye hano mu rwanda cyane cyane bakora umuziki gakondo wa afurika ndetse na gakondo wahano mu rwanda uyu munsi rero impamvu ariwe twahisemo gusura nuko afite indirimbo nshya arajeyituganirizeho atuganirize kuri gahunda ze z'umuziki anatuganirize uh, kubyo ateganye se ubuzima bwo kubaho atava mu rugo bumeze te aratuganiriza ibyo byose gishya ikigishya mu iyi minsi ni abona iki gihe kizamumarira cyangwa se nanone nikihe gihombo agiye guhura nacyo kubera bihe bya ja coronavirus urasa naw byasabaga ko dushyiramo metero imwe hagati yacu njye na mani marite kwinjira iwe ni ukubanza gukaraba wamara gukaraba intoki akabona kuguhikaza wamara kwinjira ukicara agapima metero ubundi nawe ukicara marite mbeze gutya saa saa metero iruzuye cyangwa nta burag nta mikino nkabise hanyuma reka reka ndase ku ntego kuba mu rugo kuba mu rugo igihe cy'icyumweru icyumweru cya mbere kigiye gushira wa ubu byakiriye kuba mu rugo ubona igihe wenda bimenyereye nakubeshye mu by'ukuri navuga ko iminsi myinshi cyane mba ndi mu rugo iyo ntafite ibintu by'ingenzi n'ubundi ngiye gukora mba ndi mu rugo kenshi ariko urumva iyo bibaye itegeko kandi uretse no kuba itegeko ukaba ko nyine hariho n'impungenge koko nyinshi zo kuba wasohoka uko ubonye bihita biba ibindi bintu ni ibintu rero nyine koko mu by'ukuri ku ruhande rumwe navuga ko bimenyereye kandi navuga ko bitoroshye ariko ngenda bibonamo n'ikindi kintu kiri pozitifu cy'uko icya mbere nk'imiryango hari imiryango abantu baba baraburanye rwose cyane mu minsi nk'iyi muri bino bihe turimo ubu ni igihe cyo kwegerana abana bakabona ababyeyi babo n'ubwo wenda bitaje kubw’impamvu nziza ariko ntekereza ko birimo ikintu cyiza nko kuri ngewe nk'umuhanzi nanone iyo mbonye umwanya nk'uyu nguyu ngomba kuba mu rugo gusa ntandi hantu ho kujya ni n'igihe cya kireyativiti ni igihe ubwenge buganjye bugomba gukora cyane nkandika nkahimba n'ibindi byinshi cyane no kuri ibi bihe ugakoraho indirimbo kuri ibi bihe twakozeho indirimbo ariko uretse ko twanayikoze bitaranakomera cyane bitaranagira no mu rwanda hari umuhanzikazi witwa mutima w'urugo wabitekereje araduhamagara na jayi paul na edisha turakora indirimbo ariko byari bitaranakomera ntabwo twari tuzi ko mu byo bizakomera gutya ariko uratekereza uratekereza cyane ahantu tukange nko mu minsi ishize yose birampa gutekereza cyane kurirwa mu rugo umunsi wose utari busohoke igipangu uri mu rugo iwawe imirimo hari imirimo yo mu rugo wungutse gukora muri iyi minsi aha eee nkora imirimo yo mu rugo hari nayo nsanzwe n'ubundi njye ariko kubera umwanya uba ubaye muremure cyane uhita hari imirimo nyine hari utuntu ugenda ubonera umwanya duto dutoya ubona ko utajya gubonera umwanya hari utuntu utekerezaho ukabona ko akantu kamwe katabaga kari mu mwanya wako kubera kuba wabonye nyine umwanya munini cyane ubundi ukareba filime nkunda gusoma nge cyane ku buryo nk'iminsi itatu ya mbere yashize sinanamenye ukuntu igiye kubona ifite ibitabo bibiri ngomba gusoma mu rugo ni iyihe mirimo ukunda gukora amata imirimo yose yo mu rugo ndayikora yose ni uguteka ukunda guteka cyane nkunda guteka ndabikunda cyane ubundi nkakunda no ku kudekora kugenda nimura akantu kamwe kagashyira ahandi ku buryo mpareba ngo mbahara ni cyo kintu ukunda guteka n'ibihe biryo ukunda guteka nkunda guteka imvange ibirayi n'ibishyimbo bivuze ko ari ibyo ukuntu ibi nabyo biriho bya mbere nkunda ariko ikigoroye kirabibanziriza ariko ikigoroye ntabwo njyampfa kugiteka ntikibona gake ariko ndagikunda cyane kuruta ibindi biryo hanyuma mu minsi ishize cyangwa se muri minsi nawe urayiporofita wari ufite amashusho y'indirimbo amahwemo uravuga uterekanya abahe mbemara ba ntirungu ni kuba bitekereje cyane uko cyari igihe cyari igihe cyo kuyisohora nanone kuko n'ubundi nicyo gihe twari twarapanze kuyisohora ariko nanone birushaho kuko urumva mu gihe abantu bari mu rugo batagomba kujya ahantu hatandukanye ntekereza ko nanone ari igihe abantu bakeneye music abantu bakeneye kureba music bakeneye kureba n'ubwo twese tuba tureba n'amakuru kuko ajyanye n'ibihe nyine kuko turimo ariko na music abantu barayikeneye kuyireba ntekereza rero ko ibintu byinshi byarahagaze ariko muze ntabwo yahagaze ntabwo ubona ko ku isohora ibi bihe bya korona virusi bishobora kugabanya hiti yari kugira cyangwa uburyo abantu bari kuyikunda njyewe ntabwo njya nkora hiti njyewe ntabwo njya nkora hiti ntabwo njya nkora muze inekereza ko njye gukora hiti nkora insipirasiyo ubundi ku gihe runaka nkatanga musiki umuntu wari kuyikunda arayikunda byanze bikunze utari kuyikunda n'undi ntabwo yaba yari yaribuye ngo ngo ni ukubera yuko eeeh atuka ntabwo ntabwo njya nkorera kuri iyo pereshe akomeza gutya nadekerezaga wasubirayo ni umutimu nkabura amahwemo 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 na sipirasiyo yavuyehe cyangwa igitekerezo cyo kuyandika wajya he murakoze amahwemo ubundi ubwayo indirimbo ivuga ivuga ku rukundo ariko ikavuga umusore wakunze umukobwa bahujwe n'umunezero w'akanya gatoya umukobwa wicuruza azashiduka nyine amukunze cyane ku buryo yumva nyine amusaba ko byaba nyine burundu insipirasiyo rero yavuye ku biganiro by'abantu b'inshuti mu by'ukuri baganiraga hari umuntu nyine wabujijwe amahoro kabisa n'umukobwa nyine bahuye gutyo nanagize ngo ni igitekerezo cy'ibyakubayeho ntabwo ari ngihe byabayeho ariko mu by'ukuri byarabaye hari abantu byabayeho b'inshuti baganiraga ndabyumva numva nyine umuntu yabuze amahoro mu by'ukuri yibaza ukuntu yavanwa uwo mukobwa nyine ku muhanda cyangwa se muri izo gahunda nyine zo guhura n'abagabo benshi kubera inyungu kugira ngo babashe kubana kwiyumvaga yaramukunze ariko kandi no gutekereza ko umuntu wese akwiriye gukundwa umuntu wese ashobora gukundwa dukunda kubona abantu urumva nk'iyo ubonye nk'abakobwa ku muhanda nk'iyo ubonye abana ku muhanda abantu bose tubona nyine bari mu buzima wenda duhita twumva ko hari ubuzima nta wakwifuza kubamo dukunda kubacira imanza ukamucira urubanza ukavuga ko ikiyi yicuruza kubera ikizakora biriya buri muntu wese muri kondisiyo zose arimo ashobora gukundwa na none n'ubwo butumwa nifuzaga gutanga kuko dukunda gufatanya abantu n'ikibazo cyabo icyo twita nk'ikibazo kuri bo kandi mbere y'uko ahita amugwa buzima bumeze gutyo n'igihe atabarabuhisemo aba ari umuntu aba akeneye kuba yakundwa ariko na none aba afite ubundi buzima abayemo butuma rimwe na rimwe bitakorohera cyangwa se bitorohera abasore kumukunda gatoya tutarajya ku icyo ngicyo iyo sitori wayumvisha aho ngaho irarangira cyangwa warakurikiranye na nyuma uza kumenya niba uwo musore byaramuhiriye noneho bagakundana oya n'uyu munsi baracyavugana ariko ntabwo biracamo ntabwo biracamo aracyatereta biracyameze nk'uko wumva bimeze mu ndirimbo kabisa aracyagura rimwe aracyamusaba nyine ko yamwemerera bakagumana ntabwo birakunda mu by'ukuri kuko ni abantu nzi ni abantu zibaha ni kigali iyo uganiriye mbere yo gukora indirimbo ntabwo wigeze uganira nabo wenda ku ruhande rw'umukobwa n'umuhungu ngo imbogamizi ziri kubamo nabyumvise babiganira abo basore bose inshuti ariko hari umwe nyine byabayeho ariko urumva njye byamuha insipirasiyo mba ntabwo nagiye kubakoraho ankete ngo mbabwire ngo njye kuririmba n'ubushobozi bwa mpayi insipirasiyo gusa yego ni byiza cyane ni indirimbo ivuga ku mukobwa wicuruza wakunzwe n'umusore wagiye kumushaka by'umunsi umwe birangira amukunze ni indirimbo abenshi batekereje ko arimo animarite me akubwiye ko atari we n'undi musore w'inshuti ye kandi nanone ni isitori yabayeho hanyuma reka ngaruke ku cyo twavugaga mu kanya uragira uti na bariya bagomba gukundwa byanze bikunze ariko nanone ubuzima baba barahisemo cyangwa se ubuzima bababayemo reka ndeke kuvuga ubwo bahisemo ubuzima babayemo rimwe na rimwe ntabwo ari ubutuma bizerwa mu rukundo byakunda gute. umuntu ntiyizewe nubwo akwiye urukundo ariko ntabwo yizewe njyewe ntekereza ko umuntu wese uko abayeho icya icyambere simba itamvuga ko yabihisemo kuko hari igihe ataba aba yarabihisemo mu by'ukuri ntekereza rero ko uwo wamutima natwe tuba tugeraho kwifuza gukundwa natwe hari ibindi bibi tuba dufite rega ariko ibyo bibi dufite wenda byo bikaba bitari ku muhanda bigatuma twumva ko ahari twe nyine tumeze neza ariko icyo kintu cyo gutekereza ko utamwizera nibwira ko iyo habaye ka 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 nka nyine ka gakonegisiyo kakubaye ukumva uramukunze ntekereza ko ushobora no kumufasha kuzaguha ishusho yatuma umwizera kandi birashoboka pe ibintu bishoboka indirimbo wayisohoye turi mu bihe bya korona virusi ntabwo wemerewe kuva mu rugo ariko noneho abakunzi ntabwo ubyemerewe abakunzi b'umuziki babonye ino ndirimbo n'amashusho yayo na indirimbo yari mazafa ameza abiri ibikomeje gutya ukaba utemerewe kuva mu rugo cyangwa se no korona virusi ikaba ikomeje ntabwo byadindiza umuziki wawe hari ibikorwa byinshi by'umuziki byamaze kudindira hejuru mba nk'ibitaramo ntabwo bishobora kuba hari amaserukiramico menshi nagombaga kwitabira agera nko kuri ane uyu mwaka yego mpuzamahanga bamaze kukansoringa bagiye banyandikira ngo bari kubona muri uyu mwaka nta cyizere bafite cy'uko babikora harimo akomeye azwi ntabwo harimo azwi n'abantu hano mu rwanda ntukariko harimo nk'iryitwa newid afric ryo muri canada ryo nta nubwo barakansoringa neza ariko ntabwo bizeye ko rizaba mu by'ukuri ryagomba kuba mu kwezi kwa munani irindi ni iryo muri Maroc ntabwo ari serivisi ya rizwi cyane hari irindi ryitwa lack of stars ryo muri malawi nabo ntabwo bazi ko rizaba ariko atsuka ntabwo rizaba mu by'ukuri ko ryagombaga no kuba mu gihe mu kwezi kwa gatanu urumva ibikorwa nk'ibyo ngibyo byagiye bihagarara dujomba konturagiti ziri kansodi ntabwo hari ibikorwa byadindiye birumvikana ariko inganzu ntabwo ishobora kudindira ubwayo hashobora kudindira ibikorwa bijyanye n'ubucuruzi byiyongera nyine kuri iyo nganzu ariko inganzo yo ntakishobora kuba muri ngewe ndumva rwose ntaho ntabwo yahungabana ntacyo biri buhungabanya inganzo muzika muzika yawe muri iyi minsi urakomeza ukora indi hari izo wari ufite zisanzwe zikoze cyangwa biragusaba kujya muri siri hari izo mfite zikoze wenda zidakoreye amashusho kandi n'ubundi ntateganyaga gusohora vuba ku buryo navuga ngo hari icyo bimbujijeho numva gahunda rwose yandurutseho indi ibyo bitaramo bihagaze n'ibya hano mu rwanda urabona ko nyine bitari kuba urumva akazi gatuma bishobora kuba twakidagadura tukerekana impano hakavamo n'umusaruro ntabwo biri gukorwa ariko ibindi kuri gahunda zanjye cyane no gusohora ibihangano ntabwo navuga ko hari icyahungabanya nta cyahungabanya mani marite niwe twese uyu munsi agomba kudusobanura byinshi kuri iriya ndirimbo kandi ngira ngo umenyeho byinshi n'indirimbo ishingiye ku butumwa ubuzima abayemo mu iyi minsi bwo mwabwumvise marite ndagira ngo dusoza kugira ubutumwa ugenera abanyarwanda yaba ubwo bujyanye n'umuziki yaba ndetse n'ubujyanye n’ibi bihe byo kwirinda korona virusi Icya mbere ni ukubasaba kureba iyi indirimbo yanjye amahwemo iri kuri yutube cyane yanjye baryoherwe nayo n'amashusho ubwayo baryohere mani mafite official kuri yutube ushobora kuyireba ukanakora subscribe nyaboneka hanyuma ikindi navuga rwose no mu butumwa nagiye ntanga ku mbuga nkoranyambaga narabivuze kenshi ndavuga rwose nyaboneka nyaboneka aya mabwiriza turi gusabwa gukurikiza tuyakurikiza hari abantu bumva ahari atari ibyabo bumva bitabareba mu rwanda rero n'ukuntu burya mu muco wacu uvuga nk'ikintu nk'ikingiki cyangwa n'ukuntu dukomeza kubyumva umuntu akavuga ati reko namwe murakabya cyangwa se mugire ubwoba bwinshi cyangwa hari na terimeti uko guhinda ngo urahinda urumva kuko hari nk'igihe usohoka nk'ubu ngubu wasohoka wagera hanze ukabona hari abantu bariho bagenda bafatanye ukabona hari abantu bose bumva bitabareba nyaboneka tubyubahirize tubyubahirize tugume mu rugo kuko ni kuguma mu rugo kwacu twese tubyubahirije nibyo bituma igihe kinaba gitoya kuko bifasha inzego zibishinzwe gukora ubwo bushakashatsi zikamenya niba uko nyine icyorezo cyakwiriye cyangwa niba binagabanuka dukome mu rugo dukarabe ibiganza buri kanya twirinde nyine ibyo bintu byo gukomeza dukorana biragoye kuko umuco w'abanyarwanda nyine turahoberana turaramuka ariko nta nyine ntabwo natwe tubita abandi bose ku isi tubyubahirize pe sigaranye ikibazo kimwe iriya ndirimbo ukisohora nayo napanze ko ndi buke ikubaze dusoje nyirayo cyangwa nyir'ubwite yigeze amenya ko ari wowe wavugaga ntabwo turavugana kuva nayisohora ntabwo arabimenya sinibaze ko ko yabimenye cyangwa se yabimenyera ariko ashobora kubimenya muri bino biganiro tuba turi gukora ariko mu ndirimbo ubwayo sinzi ko yayumvanga ahita abimenya icyo kibazo nari nsigaranye hanyuma wowe icyo ugomba gukora niba ushaka gukomeza kureba ibiganiro nk'ibingibi genda ukoresha abusurayibi kuriya mbi ukorera ya ahasigaye uduhe n'ibitekerezo uyu munsi yari mani marite urashaka kuba utaha abandi abantu bose we dutumye turabakugereraho mani marite mugende mushaka indirimbo ye cano ye ni mani marite n'ubundi nk'ibisanzwe niko yitwa kuri yutube nawe mukore ya mukoresha abusurayibi ibintu byose bigende neza hanyuma wowe icyo ugomba gukoraho aho uri hose guma mu rugo guma mu rugo ukarabe kenshi gashoboka ukoresheje amazi meza ndetse n'isabune twirinde iki cyorezo cya korona virusi ubuzima burakomeza nge ni